ndi umusirikare ibitonyanga by'amaraso yanjye birajojo bijuru rigahuha amahunda amahoro n'amahumbezi y'ihumure ijisho ugutwi n'amazuru byanjye bibyagira bidahumbya ngo hatagira ubyiga ibyiza bya rubanda ndi umusirikare ubyanze ubyemeye ibyanjye no kutaryama kurya no kuryoshya ndabirwanira ariko simbiryaho ndi umusirikare abana n'umugore wanjye bambona bahita bambura ngo hatagira uwambura abandi umutekano mbundabunda bubunda n'imbunda yanjye ngo hatagira imbago zivogerwa indoto n'indamu yanjye ni ukurinda u Rwanda waruddobereza waruvogera n'uwaruvangira namuvunira umuheto umuheto wanjye woruhese ngo watane n'abahetazi bahitamo guhohotera barutuye mutuze mutimaze ndi umusirikare n'uzabatera tuzatana mu mitwe umutware umutunzi n'umuturage mutunge mutunganirwe ndatanaze ndi umusirikare urinze u Rwanda n'abanyarwanda mu ndangagaciro za Kinyarwanda nibyo yemwe ab'i Rwanda turabizi uri umusirikare mu basirikare musizaniranira ku rusena abanyarwanda biyo mu Gisaka rirasira risesura gasusuruko nabiyo mu Bugoyi aho rikabuza rirengera mu Nduga nawo mu busozo ku maguru y'u Rwanda ku mutwarwe mu Bugara no mu Beruka ndetse no ku mutima warwo mu bwana cyambwe twese turabakeza muri abasirikare twarabonye mu bunyoni bwo kuyakana kwakira ku 1990 mukotana bukotanyi uti dutangije urugamba rwo kubohora u Rwanda inkotanyi n'abandi bari kugoboka indaro bakayishagurwa mu makuba n'akangara teta atari imwe mwahatanye mudatezuka ni bande bande bari kwemera gutamba amagara yabo bakashetera abashaka guyekura u Rwanda atari inkotanyi nta bandi bari kwemera kuzongwa n'umusonga n'induru y'imbeho mu mikoki n'imihanda mu myobo nk'ifuku ariko muti ntihazagire mwene kanyarwanda uzongera kurara rwanambi mu mihanda y'amahanda handa buhundi ndabarahiye nta bandi bari kwihanduza icumu bagacamatana n'ibiturika bagaturitsanya n'abatangatanga abandi ngo babavutse amagara bazira inyoko muntu yabo ngo kuko bahanganye bagagarika jenoside yakorerwaga abatutsi none kwibohora no guhoberana buri mwaka ku ya kane nyakanga mwabihanzemo no guhangana bya gihanga guhangana bya gihanga mvuga no guhanganira kurinda ibyago n'amakuba rwanyuzemo aha bakomeye n'aboroheje bahisemo kohereza abana babo ku mirongo y'imbere mu ngabo zo kurinda ubusugire n'umutekano warwo Dani nanone ati yamze imodoka nziza ahitamo tata n'igifaru kumubaza iby'imideli WhatsApp simoko agafunga botine ngo umwe mu bakomeye wanze imodoka nziza agahitamo tata n'igifaru aho yahisemo kujya mu ishyamba ataburire n'ubusitani ibyibiro no tubyiniro ntiyabikozwa nk'abastari cyangwa abana babaguye neza n'icyanga cy'imbaraga za politike n'ubutunzi butangwa n'isi ngo uyu umwe mu basore badasiba kugarukwaho n'abatari bake kuri murandasi ifoto ye cyangwa video ye ni kimwe mu bintu bihererekanwa n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga ni umusirikare mu ngabo z'u Rwanda mu gisata cy'abarinda abayobozi bakuru b'igihugu cyangwa abo twita abajepe RG ni kapiteni iya ni Kigenza Kagame umusirikare ntanyeganyezwa mu ngabo z'u Rwanda ka umuhungu wa gatatu wa president Paul Kagame na madame Jeannette Nyiramongi Kagame iri zina Kigenza ryahawe iya ni Kagame ariko mura kumukurambere wo ku ruhande rwa se Paul Kagame akaba ari sekuru we chef Kigenza mureko uyu munsi tugaruke ku buzima bwe bwibanze benshi badasiba kugirira amatsiko ni Jackson Dushimimana wumva nk'ibisanzwe ni umugaragu w'ibyegeranyo mugezweho murakaza neza mu isi yo gucukumbura murakaza neza mu muryango mugari wa RedBlue JD ikazi igishoro gisumba ibindi byose ufite muri iyi si n'ubuzima bwawe ku mpamvu z'umutekano w'ubuzima bwawe ndetse n'ubuzima bw'amabanga y'abashakanye reka nkurangira ikigo gisumba ibindi byose mu buvuzi bw'ikoranabuhanga rigezweho hifashishijwe imbaraga z'ibimera iri ni ivuriro ireme herbal medicine Ikigo cy'ubuvuzi ireme herbal medicine ndagishimira cyane kuba cyaramfashije ku bijyanye n'amabanga y'urugo haba kuri njyewe ndetse n'umufasha wanjye aha rero nusanga imiti mpuzamahanga kandi y'umwimerere ikomoka ku bimera kandi igafasha abashakanye kunoza ibitagenda neza byose mu mabanga y'urugo niba ufite ikibazo cyo kubyimba prostate kubura imihango cyangwa kugira imihango idakama hemorrhoide amibe zakuzonze kuva ku biyobyabwenge birimo inzoga itabi urumogi na mugo ikibazo cy'umugongo ndetse n'abifuza amavuta n'isabune byuba ku bwiza bw'umusatsi ugashashagirana kandi ntumpfuke mwagana ikigo cy'ubuvuzi ireme herbal medicine ku bindi bisobanuro ahamagara kuri 0 7 4 0 3 6 1 4 cyangwa kuri 0 7 8 7 60 44 42 RedBlue JD
Ian Kigenza Kagame yavukiye Kigali mu Rwanda ku tariki 18 Gashyantare y'1997 akurira mu muryango w'abantu bahisemo guharira ubuzima bwabo politiki yo guteza imbere u Rwanda. Ian Kagame ni mwene Paul Kagame na Jeannette Kagame. Aho Paul Kagame ari umuhungu wa Deogratias Rutagambwa mwene Kampayana ka Chef Kigenza cya Rwakagara rwa Gaga wamuteza intare wa Sesonga Makara ya Kiramira cya Mucuzi wa Nyantabana wa Bugira nde bwango gaba gihinira cya Makara ya Ndigaga utuka Serwega rwa Mututsi. Nyina Nasteri yabisinda akaba umukobwa wa Frodo arikana mugire mwene ubugingo bwa Mbabariye wa mushikazi wa Semugazo wa Kigeri wa gatatu Ndabarasa umwami w'u Rwanda. Mama wa Ian Kagame ariwe Jeannette Nyiramongi Kagame ni umukobwa w'umutware Ronald Murefu mwene Rwabiniganiga watwaye igitega muri shoferi y'ubufundu akaba yarakomokaga mu nzu y'abanyiginya babaya bakomokaga kuri Nyarwaya w'umwami w'u Rwanda uyu wa gatatu Mazimpaka. Nyina wa Madame Jeannette Kagame ni Mukayiranga Konsesa akaba umucyabakazi ni umukobwa Ndamage Jean Damascene mwene Rwasine Rwase Bashongore wa Ndengengoma wa Mubanga wa Mugonde wa Nyamugasira wa Mukene wa Rusengo rwa Gahu na Nyirarucyaba. Icyo wamenye ni uko se wa Ian Kagame President Paul Kagame yabaye President w'u Rwanda kuva mu mwaka w'2000 naho nyina Jeannette Kagame azwi mu bikorwa byinshi by'ubugiraneza. Ian ni umuhungu wa gatatu mu bana bane barimo Ivan Cyomuro Kagame akaba ariwe mfuri wabo akaba yaravutse tariki 26 werurwe y'1990 agize inama y'ubutegetsi ya RDB akurikirana n'Ange Ngabire Kagame washyingiranwe na Bertrand Ndengengoma mu 2018. Uwanje Kagame ari gukabaka imyaka 31 kuko yavutse tariki 8 Nzeri y'1993. Uyu munsi wa none ni umubyeyi w'abana babiri b'abakobwa beza cyane aribo anaya Bendengengoma wavutse ku tariki 19 z'ukwezi kwa 7 mu 2022 agakurikirwa na Amali ya Gwize Ndengengoma wavutse ku tariki 19 z'ukwezi kwa 7 mu 2022 ubucura cyangwa muri umuntu wa Ian Kagame ni Brian Kagame wavutse mu 2002. Ian Kagame amashuri abanza yize muri Green Hills Academy ayisumbuye yakomeje DFLD Academy muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ishuri rikomeye rizwiho gutanga uburezi bukomeye kandi rishyira imbere umuco wo kwiyubaka. Muri DFLD, Ian yagaragaje ubuhanga bukomeye mu myigire ye ndetse n'ubushake mu kumenya byinshi. Ibi byamubereye intangiriro yo kwemererwa kwiga muri Williams College, imwe mu mashuri makuru ya mbere muri Amerika. Mu mwaka w'2019, Ian yasoje icyiciro cya gatatu cya kaminuza, Masters, mu bijyanye n'icungamutungo muri kaminuza yitiriwe Williams College muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki cyahise kibi kimenyetso gikomeye cy'ubushobozi bwe. Nyuma yo gusoza amasomo muri Williams College, Ian yakomeje gushakisha ubumenyi bwisumbuyeho. Yiga mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Sandhurst mu Bwongereza, kimwe mu bigo bizwiho gutanga amasomo akomeye ya gisirikare ku isi. Ku tariki 12 Kanama 2022, Ian Kagame yarangije amasomo muri Sandhurst ahabwa ipeti rya Surieten. Iki gihe amasomo yarangizanyije n'abandi Banyarwanda babiri aribo Paku Dahimuka ndetse na David Nsengiyumva. Ibi birori byitabiriwe n'ababyeyi be bombi. Mu kwezi kwa 11 ku mwaka w'2022, Ian Kagame yinjiye mu ngabo z'u Rwanda, aho nawe yambitswe ipeti rya Surieten. Ubuzima bwa gisirikare bwa Kapiteni Ian Kagame bwaranzwe no kwihuta cyane mu nzego ndetse n'ibikorwa bikomeye. Kwitangira akazi ke ntabwo ari ikimenyetso cy'umuryango yavukiyemo gusa, ahubwo ni ikimenyetso cy'umurava we bwite ku mutekano w'u Rwanda no ku iteka ry'igihugu cye. Kuvigiye Ian yinjiraga mu itsinda ryari rishinzwe kurinda abayobozi bakuru b'igihugu barimo na se President Paul Kagame. Uruhare rwe mu iri tsinda rwerekanye ubushobozi bwe mu buyobozi ndetse no kwitangira igihugu cye. Tariki 29 werurwe mu 2023, President Paul Kagame yazamuye mu ntera abasirikare 1311 bari bafite ipeti rya Surietena bambikoriyetena. Muri abo harimo na Ian Kagame nawe wazamuye mu ntera ku ipeti rya Rietena. Uyu musore yakomeje kugaragaza umurava mu kazi ko kurinda Perezida Paul Kagame kuko ataragisibaho yerekeje yaba mu Rwanda no hanze yarwo mu ngendo z'akazi. Tariki 19 Ukuboza mu 2023, Perezida Paul Kagame yongeye kuzamura mu ntera abasirikare 777. Muri abo harimo na Ian Kagame wese wambikwa ipeti rya Kapiteni inyenyeri eshatu ku rutugu. Urugendo rwa Kapiteni Ian Kagame ni urwo kwitangira akazi, kuyobora n'umurava utagabanyije. Kwihuta kwe mu nzego z'ingabo z'u Rwanda ni ikimenyetso cy'ubushobozi bwe ndetse no kwitangira akazi ke.
uruhare rwe mu mutekano w'u Rwanda ndetse n'ingaruka afite mu muryango w'igisirikare biratangaje. Reka turebe imbere mu buzima busanzwe. Kapiteni ni Kagame azwiho gukunda siporo cyane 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 umupira w'amaguru football na basketball. Mu 2016 yaconze ruhago mu ikipe y'igihugu y'amavubi y'abatarengeje imyaka 20. Ni umukino wahuje ikipe y'amavubi na Maroc, aho wari witabiriwe n'umuryango wa kapiteni ni Kagame, Madame Jeannette Kagame na mushikiwe Ange Gabire Kagame. Muri uyu mukino kapiteni ni Kigenza Kagame yawukinnyemo igice cya mbere gusa, mu gihe murumuna we Brian Kagame nawe yawugaragayemo yakinnye igice cya kabiri. Ni umukino warangiye ari igitego kimwe kuri kimwe. Saha gusa kuko ejo bundi rwose tariki 16 Kamena 2024 ibihumbi by'abantu byari byitabiriye umukino wa nyuma y'igikombe cyo kwibohora cya gisirikare RDF Liberation Cup. Ni umukino wahuje Republican Guard abo twita ba JP na BMTC Nasho, ishuri ry'imyitozo ya gisirikare rya Nasho. Muri uyu mukino kapiteni ni Kagame yari umukinnyi uri kuyobora abandi mu kibuga kuko yari yambitswe ku rutugu igitambaro cya kapiteni n'ubundi. Ni umukino byarangiye Republican Guard inyagiye BMTC Nasho ibitego bitatu ku mwuka 0. Kapiteni ni Kagame muri uyu mukino yagaragaje imishyaka ryinshi ryagejeje ikipe ku ntsinzi birangira yegukanye iki gikombe. Si muri ruhago gusa nk'uko nabigarutseho, ahubwo ni Kagame yakunze kugaragara mu bimbere mu mikino ya basketball, aho yakunze kugaragara kina mu ikipe ya APR BBC APR Basketball Club mu mikino itandukanye. Kapiteni ni Kagame udasiba kugaragaza ubunyamwuga mu kubaha abamuruta mu kazi akora ko kurinda umukuru w'igihugu, ntasiba gushimwa n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga zirimo X na Instagram. Ni nansore cyikegeranye ushaka gutanga igitekerezo cyangwa inyunganizi watwandikira muri comment. Ni Jackson Dushimimana umva nk'ibisanzwe mbifurije ubuzima buzima ibyo kuryana amafaranga, mugume mu muryango mugari wa RedBlue JD, ibihe byiza. Igishoro gisumba ibindi byose ufite muri iyi si n'ubuzima bwawe. Ku mpamvu z'umutekano w'ubuzima bwawe ndetse n'ubuzima bw'amabanga y'abashakanye, reka nkurangira ikigo gisumba ibindi byose mu buvuzi bw'ikoranabuhanga rigezweho hifashishijwe imbaraga z'ibimera. Iri ni ivuriro Ireme Herbal Medicine. Ikigo cy'ubuvuzi Ireme Herbal Medicine ndagishimira cyane kuba cyaramfashije ku bijyanye n'amabanga y'urugo, haba kuri njyewe ndetse n'umufasha wanjye. Aha rero nusanga imiti mpuzamahanga kandi y'umwimerere ikomoka ku bimera kandi igafasha abashakanye kunoza ibitagenda neza byose mu mabanga y'urugo. Niba ufite ikibazo cyo kubyimba prostate, kubura imihango cyangwa kugira imihango idakama, hemorrhoide, amibe zakuzonze kuva ku biyobyabwenge birimo inzoga, itabi, urumogi na mugo, ikibazo cy'umugongo ndetse n'abifuza amavuta n'isabune byubaka ubwiza bw'umusatsi ugashashagirana kandi ntupfuke, mwagana ikigo cy'ubuvuzi Ireme Herbal Medicine. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0784 03 6174 cyangwa kuri 0787 60 44 42. RedBlue JD.